a great mbanje kubasuza mwese bakurikiye Good News TV nk'ibisanzwe mbifuriza umunsi mwiza n'ibihe byiza muherereye hose mu mpande zose z'isi ndetse n'abari muri diaspora hakurya y'u Rwanda muri East Africa mwese mbifuriza ibihe byiza ndetse mbashimira ko mukomeje kudukurikirana cyane mukora share like na comment ni iby'agaciro ku musada wanyu mukomeje kuduha. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku bintu bitari byinshi ariko ni ku nkuru imaze umunsi umwe cyangwa ibiri itaragera kure cyane ndetse abantu benshi batari bamenya. Tuzi bande nziza cyane icuranga neza ndetse abahanga bize umuziki ahazwi nko ku Nyundo. Iyi bande isa naho yigaruye imitima ya benshi muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse akaba ari bande abahanzi benshi bifashishije mu bitaramo mu birori bimwe na bimwe ndetse ikaba ari bande inacuranga mu event menshi hano mu Rwanda. Mbese muri make ni bande isa naho ihagaze neza iri ku rwego rwiza ariyo bande yitwa Symphony bande benshi muzi cyane. Iyi bande yigeze kugaragara mu minsi ishize yandika ku rukuta rwayo rwa Instagram ivuga ngo imeze nkaho iri gukora ibintu bimeze nko kwishongora bavuga ngo umuhanzi bataracurangira cyangwa se umuhanzi utarabagana ngo bamucurangire. Uwo muhanzi ngo ni abamwise ikintu nyine ntashatse gusubiramo akakanya. Abantu babifashe nabi ntago babyakiriye kimwe mu ma comments yagiye agaragara. Symphony bitewe n'iyo post yari yakoze abantu benshi ntago babyakiriye neza, bamwe bakavuga ati mutangiye kwiyemera ntaho muragera, mutangiye kujya mwishyira hejuru, mutangiye kujya mbese mukora ibidakwiye cyangwa se muvuga ibidakwiye. Kwifata umuntu w'umuhanzi ukamwita gutyo ngo ntago bikwiye, ntago abantu babikunze muri icyo gihe. Tudatinze rero vuba cyane ejo bundi musibejo nibwo Symphony Band yashyize indirimbo hanze barangije bayita ngo My Day. My Day, indirimbo nziza koko. Iyo akaba ari indirimbo bafatanyije n'umukobwa witwa Bwiza, umukobwa ufite ijwi ryiza uririmba neza. Indirimbo iza gusohoka ndetse aka kanya ngewe ndi kuvuga iyi ndirimbo ifite ibihumbi 78 bya views by'abayirebye, ikaba imaze iminsi igera muri 3. Bwiza nawe turamuzi cyane, ni umukobwa w'umuhanzi w'umuhanga ukorera muri label yitwa Kikas Music. Iyo akaba ari label bahuriyemo na Mico the Best ndetse n'abandi. Uyu akaba ari umuhanzi kazi uririmba neza, akaba ari umuhanzi mushyashya abantu bagiye bishimira. Yaririmbanye n'indirimbo by the way nziza yitwa Wibeshya ari kumwe na Mico the Best. Mbese yajya ku ruturimbo twiza nka yiwe akuritwa Available ndetse akaba noneho yagarutse ari kumwe na Symphony bakora indirimbo yitwa My Day. Bakora indirimbo nziza koko, iyi ndirimbo nawe wumva ukumva ni nziza ariko iyo ndirimbo I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.
you fade away. barangije bayita ngo ni cover akoze, a lit cover from a fan, cover nziza cyane kuva ku mufana wacu Ariel Ways. Nuko Symphony Band babyise barije barabaza abaturage se babaza abanyarwanda ati murayumva mute. Dore sasa ngo comment ziraba nyinshi kuri iyo post Symphony Band yashyizeho. Abantu bamwe baraseka, bamwe bati ni nziza, bamwe bati iyi rabishye, abandi bati the best version is original, not this one. I can give her 3/10. Ati inziza ni originale, iyi ngiyi turamuha 3/10. Muri make hari abatayakiriye neza, abandi bayakiriye neza. Baravuga bati, bamwe bati irabishye bwiza yayipfubuye, abandi bati better than what you call original, bati ni nziza iraruta iyo yanyu mwita ngo ni original. Haya, ibyavuzwe kuri iyo post ni byinshi. Namwe mwajya kuri post yabo ya Instagram Symphony Band, marangiza mukisomera nako symphony.rw mukisomera comment abantu bashyize kuri iyo post zisa naho batabyakiriye kimwe, ndetse bamwe byarabababaje kuba Symphony Band bafata Ariel Ways bakoranye igihe kinini bakamwita ngo ni umufana wabo. Abandi baravuga ati uri gukora ibi wese amenye yuko arimo araharabika uriya mwana w'umukobwa Ariel Ways. Ntago bigeze babyakira kimwe. Undi aravuga ati cyakoze I like this game, gusa my point nuko mwese mwareka kuryana mugahuriza hamwe. Niba hari indirimbo mwakoranye mbere yuko mutandukana mukayishyiramo mukamushyiramo kubwo kumuha respect. Wish you all the best in music industry, Symphony Band, Ariel Ways, peace and love. Ibyo ni bimwe mu bitekerezo by'abantu bamwe bagiye bakira kuri iyo post ya Symphony Band. Sasa rero ubwo umuziki n'umubano wa Ariel Ways bikaba bigaragaye nkaho harimo ikibazo cyangwa se agatotsi kuko bitarimo biragenda neza. Nta wamenya, reka dusoreza aha. Nzajya mbagezaho tumwe mu tuntu turimo turaganirwa hanze aha ngaha, bimwe mu makimbirane, bimwe mu bivugwa, bimwe
mu bitekerezo bamwe bagenda batanga, tujye tubana rimwe na rimwe, udacikwa n'inkuru za Good News TV nk'ibisanzwe. Ndabakunda cyane cyane, komeza gukora like, comment ndetse ukora na share ku biganiro byacu. Mbibutsa ko turacyari kumwe na Action Driving and Language School. Muradusanga hano mu mujyi rwagati mu nyubako ya Chic muri floor ya mbere mu muryango wa 45C, cyangwa ukadusanga kuri branch yacu hano mu Giporoso munsi ya Feruje zo mu Giporoso ahazwi nka Sar Motor. Urahita ubona ibyapa byacu by'ishuri rya Action Driving and Language School, wiyandikishe wige permis provisoire ni mu gihe gito cyane. Indi mizo ni ibisanzwe. Ndabakunda, ciao ciao.